ati hagiye kuba ibintu bibi bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda tariko mu Bugesera bizabaga hebuzo ngiyewe uwo twabaga turi kumwe niko yambwiraga ngo hazaba ibintu bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda ngo ariko mu Bugesera bizabaga hebuzo genda ubwire rero abanyabugesera buri wese yezwe ku gatono ku kanini abantu bezwe batungane nubwo biriya biri kuba hakaboneka mwabapfaka bonekamo nabatoroka bakagenda ariko noneho hagiye kubaho ikintu cy'intambara ikomeye ko ntaragenda ngasenga imana mana wampa ubuse nzavuga ngo iki nzabigenza gute naryama nkarota mbona umuntu ari kunyereka igipimo ngo reba ngo wagufata akagushyira mwazira kawa ikawa igipimo cy'ikawa zibaye nk'imibyare zitarera neza ariko zigiye nko kwera nk'ubwa mbere ugafata ugatemagura ugashyira hasi uwo turi kumwe akambwira ngo ni kuri yabigiye kugenda mu minsi iri imbere ngo bamwe bazajya bangiriza ibya bagenzi babo ngo bazi ko bari kubagirira nabi ngo ariko nabazaba bari kwigirira nabi ngo genda ubwire abantu bezwe ku gatono ku kanini ubwire abagabo bezwe ubwire abagore bezwe abasore n'abakobwa bezwe buri wese akiranuke buri wese atungane rero Imana yampishuriye amahishurirwa menshi amayerekwa menshi ku banyabugesera bo ariho yampaye mbere yuko ngera mu Bugesera kwanza kugira iby'intambara ubabwira byose se bizaba ko nashebuje president nawe agiye gupfa bo mkimara gushikaho ngaho wa mupasteri naje kumubwira nti umbwiye ko nta materaniro mufite ariko ejo mu gitondo urabyuka wurira igare urajya ahantu yitwa imayange byabagabije gutyo ko nibwo bwa mbere n'impakandagiye nta midugudu yabo narinzi urajya ahantu yitwa imayange urabugiye ku igare uratanga yigaburo mu gitondo numara gutanga yigaburo uveyo urajya ahantu yitwa kugakamba nyuma ya saa sita nugera kugakamba ubwo ngubwo uveyo nimugoroba amasaa 12 umaze gukora umurimo w'Imana ikindi ayo materaniro abiri azabejo niyo uzakoresha wowe hano hari iteraniro ryo gusaba ububyutse abakristo bose bazaba ari hano muri amateraniro atatu mvuze ejo azaba ari hano ntabwo bishoboka ko habonekamo na rimwe byibuze nabonekamo ngo mvuge iby'Imana yantumye kuri iki gihugu cy'u Rwanda ubutumwa icyo gihe bwavugaga kuri Habyarimana bwavugaga kuri Habyarimana aramwe ngo bwa mbere urasoma ijambo ryanditswe muri Yakobo ibice bitanu ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu urongera usome ijambo ry'Imana ryanditse muri Yeremiya ibice 13 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 27 arambwira ngo nato ayo magambo ni amagambo menshi ariko aya magambo muri Yeremiya avuga ku byago ayo muri Yakobo avuga ku butunzi ukuntu butunzi bugiye guta agaciro ayo muri Yeremiya avuga ku byago bigiye kuba mu gihugu no ku mwami w'igihugu abari kwambwira arambwira ngo aya magambo wowe ntuzirirwe uyasoma uzajya uhagarara mu rusengero ubwire abantu basoma ayo magambo ikindi tuzajya uyasobanura hazajya haboneka abayasobanura aho nageraga hose yabaga hari umusaza ugomba gusobanura aya magambo akabwira abantu iby'Imana ibabwiye ngiyewe narayashyitsaga namara kuyashyitsa bo bakayisobanurira Imana ivuze gutya Imana ivuze gutya arongera ambwira ijambo ryanditswe muri Mika ibice 6 ku murongo waho wa 8 nubwo butumwa rero navuze tacu Imana yari yambaye butumwa bumeze gute yari yamwe ngo genda ubwire abasirikari ba Habyarimana mureke kwirirwa mu Rwanda abo muri kwita babisha banyu niba Imana yamaze kugabira igihugu cy'u Rwanda Habyarimana Imana yamaze kumuca ku ngoma kuko yayiciyeho Sawuli akagumya ayoboye kandi yaramuciye kera na Habyarimana niko ameze mwebwe rero nubwo bari kubashuka ngo mujye kurwana n'inkotanyi ntimuzazitsinda intumbi zanyu zigiye kuba nk'amase ku gasozi nimwitambika imbere y'umugambi w'Imana kuko Imana yamaze gukingurira imiryango inkotanyi ngo zinjire mu gihugu cy'u Rwanda ziyobora igihugu cy'u Rwanda ubwo rero icyo Imana yambwiye mwebwe muri bukore mwebwe muri aha n'abandi badahari
yambwiye ngo mbabwire inzira Imana ibaciriye niyo guhunga mukagenda igihe cyose muzagarukira uzagaruka wese azaza yitwa umusirikari asubizwe mu kazi niba uzaba ubishoboye ariko ukitambika imbere y'umugambi w'Imana dore tumbi zanyu ni kama se ku gasozi nizere ko mumeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima Imana udukurikiye utameze neza ihangane ariko usenge kugira ngo gahunda ziheze kugenda neza uyambaze nyagasani agufashe kuba wakakira ibihe urimo mu gihe bitakumere neza cyangwa se bigukomereye kuri screen zacu turi kumwe n'umupapa tugiye kuganira n'umugabo w'umunyamasengesho n'umugabo w'umuhanozi arasenga kabisa Imana imukoresha imirimo n'ibitangaza biciye mu gusenga reka tumwakire tuganire nawe tuguha ikazi murakoze cyane kira amazina yanyu mwicare neza gutya nta kibazo ndayambagera nta kibazo nitwa Ntagora Anatoli ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana 9 bose nkubona njye najyaga ngira ngo repadiri oya ntabwo ndi padiri Imana yampaye umugisha nta kubyara Tuguhaye ikaze turakwakire ka tuganire nawe nifuje ko twaganira nk'umuhanuzi nifuje ko twaganira nk'umasengesho nifuje ko twaganira kubera impamvu nyinshi zitandukanye reka ngusabe utangira udushyira imbere y'Imana kugira ngo iki kiganiro kize kugira benshi gifashe yego murakoze cyane kadushime Imana Mana nziza ndagushimiye kugira neza kwawe ndagushimiye kuko ngiye kungirira neza kugira ngo nongere mbonane n'aba bavandimwe mukiza mwiza uri mwijuru ndasenze rero kugira ngo muri uyu mugoroba udutunganyirize imigambi kandi utwiteho iyi gahunda ntabari twebwe ahubwo abari wowe kandi ibi biganiro mana tugiye gukora ubihagararemo kugira ngo abazabyumva bizabafashe bigiraho bibakura ndetse bigiraho bibashitsa urakoze urakarama rero niwe tugize umuyobozi mukuru muri byose tubisenze mu izina ryera rya Yesu amina urakoze cyane tubaye ikaze mwiyumvemo ikaze rwose nta kibazo na kimwe Anato nifuje ko tuganira bitewe n'ibyo nagende ba imirimo n'ibitangaza Imana yagiye gukoresha reka aba ariyo twibandaho kuva Imana yaguhamagara guhamagara uri hehe guhamagara bimeze bite ugenda ukora iyihe mirimo kuvura umusore kugeza ubu ngubu uraza kutubwira wibuka muri rusange yego aho Imana yankuye Imana yampamagaye ndi umwana mutoya rero impamagara mbona ndi mu muryango ndi mu bavandimwe mbona namenye ubwenge mbona ndi kumwe na mama papa we nta waruhari yambwiraga ko papa yapfuye mama yambwiraga ko papa yapfuye njyewe nicara gero ntabwo papa muzi rero nabayeho mbona ko aho muri famiye nta kibazo gihari ariko igihe cyaje kugera habamo ibintu by'isubiranamo ry'imiryango mama baramwirukana bo nari mfite bakuru banje noneho abo bakuru banje bo bakifatikanya na data wacu noneho muri uko kwifatikanya na data wacu biza kuba ngombwa ko mama bamwirukana ko bavuga ko mama yatashye kuri papa afite abandi bana hari umwana azanye ashoreye yazaga mbira ko yamuzanye ngo ari umwana w'imyaka 10 harundi ngo yarafite munda abo rero nibo babashije guteza ikibazo bo yaje ashoreye nuwo yabyari yaho ngaho nibo bateje ikibazo data wacu yakwicara yareba akabona ko ngo mama afata ya mitungo yacu akayijyana kuri babana tutavukana habamo rero ibintu by'amacakubiri hagataho ngaho mama ndiyumvikane na data wacu bo nabakuru banje nyine ubwo mukuru wanje mukuru na ubwo data wacu ibyo bintu yari yarabimwinjijemo none ubwo ngubwo biza kuba ngombwa ruko bafata mama baramwirukana njye nari ngize imyaka 14
njya mbyibuka mama bakamutuka cyane ngo azagenda avaho ngaho bo nawe ati ntaho nzajya hano ni iwanjye ariko kubera ko ngo atari yarasezeranye na papa akavuga ati byange bikunde uzagenda ngo rero bakumva ko bamwangaza igihe cyarageze mama aragenda agiye kubera ko njye nta naramenyereye ubuzima bubi ubwo nahise ninjira mu buzima bubi ubuzima bubi bumeze gute bwo guhinga bwo gufata isuka ngahinga urugo ruba rubaye urwanjye na mukuru wanjye nkurikira aho hantu nahagira ingorane zikomeye cyane kuba aho ndafite mama nagize ibibazo byinshi mukuru wanjye tubana na mama ntabwo mukuru wanjye yanywaga inzoga ariko ho mama agendeye mukuru wanjye yatangiye kunywa inzoga atangira kunshyira ku nkoni akajya nkubita akankubita akanyumvisha gihe cyaje kugera nkajyamo nako afite n'imigambi yo kuzanyica mbonye ko afite imigambi yo kuzanyica nagiye kwa data wacu ndabimubwira nti nubwo nkubitwa ariko hari ibyo ntazihanganira ndabona hazazamo n'urupfu data wacu akambwira ati humura genda ntacyo azagutwara rwose ntugire ikibazo ariko njye nareba ntabwo umuntu wava kuvoma ngo usange umuntu yacyagije umupanga akwirukeho ngo nawe urekura ukujugutiye uvuge ngo umupanga ugufashe kugikano ntiwagica kandi ucyagije rero ibyo byose nkabireba nijoro kwa turi mu nzu hari akanyundo kari gahari k'icyuma akagafata akambwira ngo akanduka ibitutsi byinshi akambwira ngo nzakwica ngo kuko ngo abahererezi ngo yo banyina bagiye abahererezi barabakurikira ariko njye nareba nkabona ndi mukuru umwana w'imyaka 14 kumva ngo mama yaragiye ndamukurikiye numvaga bitashoboka ariko umunsi umwe afata iyo nyundo arayibangura aravuga ngo buracya bagushyingura ayibanguye agiye kuyinkubita namukwepe iruhande rw'ikibambazi cy'inzu mpita niruka anyirukaho yanyunda arayinjugutira ingwa imbere ndiruka njya kurara ahantu mu baturanyi sinasubiye kwa data wacu navuze nti ashobora kuba yifatikanije na data wacu njye nkaba ntabizi nubwo buryo rero nahisemo mfata umwanzuro navuga nti ubu ngubu njya numva ko abana bajya batembera bazerera bakagenda ahantu umwana agasaba ahantu yaba bakamuha akazi agakora akazi ko mu rugo bakajya bamuhemba ariko mu rwego rwo kugira ngo banamurere ahabe ndavuga nti ubuse koko tujya guhinga kwataha naba ntetse ibiryo yaza akabimena simbirye akanyirukanza buri gihe cyose mpora ku nkoni numva ndahabutse ndavuga nti ubu ngomba kugenda nubwo buryo rero nafashemo inzira ndagenda ndavuga nti nzajya ahantu yitwa Kamembe niho numvaga kure mu buzima bwanjye kuko sinanarigeze ndenga aho ngaho muri quartier navaga mu rugo nkajyana n'abandi bana muri ecole dimanche nkongera ngataha ariko ibyo kuba ngo nazerera nta byari bindimo rero ubwo ngubwo nuko nafashe gahunda ndavuga nti reka ngende nzajye kwizerera Kamembe sinzabura umuntu wakwemera kuntunga nkabayo ariko njyayo mvuga nti nzajyayo nimara kugeza mu myaka 18 nongere ngaruke ubwo nzaba amaze kuba umusore numvaga ko byanze bikunze ngizi ya 18 nzaba ndi umusore ku buryo naza nkababwira nti numpa ahantu hanjye bakemera bakahampereza ntagiro nta nuwakongera kunkubita nuko nabyiyumvagamo ubwo mba mfashe inzira ndagenda maze kugenda nafashe imyenda yanjye mfata igipira kinini nyishyiramo ndayizinga nyishyira muri uwo mupira maze kuyishyira mu mupira mpambira hasi mpambira no hejuru icyo gihe habagaho ibintu by'amashashi ariko ntayo nari kubona ndagenda maze kugendana nifite nashakisha uburyo mbona amafaranga ijana kuri njye ryari ryinshi kandi muri icyo gihe n'ubundi ryari ryinshi nateze imodoka ya Daihatsu y'umugabo witwaga Kamoso mu butambamo iyo modoka niyo nagiye nayo mu masaha isaa 11 ariko mba ngiye ahantu ntazi ndi ku Kamembe ariko ntahazi ndagenda banshikije Kamembe imodoka nayivuyemo barambwiye ati Kamembe ni hano mvamo maze kuvamo ndebye mbona nibwo bwa mbere ngeze mu mujyi simbazi bo nta n'umuntu ngiye kuhareba ndi gushakisha umuntu gusa ndi bubwire ngo nshaka ko wampa akazi nkiberi wawe byukuri kuzima numvaga uwakwemera kuntunga numvaga nta kintu ibyo kubankunda kwerera amafaranga nta nibyo narinzi naravuga nti nimbona umuntu uzajya ungaburira nkamuvomera amazi
mukambira ibyo mukorera nkabikora ariko ntankubite ntanduke uwo muntu rwose nzemera mbane nawe noneho ubwo ngubwo bwahise bunira nzamuka ngana ku cyapa nzamutse ngana ku cyapa kera bahitaga ngo ni ku nyenyeri mbo noneho hari hoteli yitwa inyenyeri ubwo nzamutse ngana ku cyapa ngeze haruguru ndi hafi yo kugeraho ku cyapa mbona akayira kamanuka hepfo mbamanutse muri ako kayira ariko mbona umuntu uri gukora moto nko hepfo ku rutoki ari mu rugo ndagenda nsanga wa muntu mpageze ndamubwira nti wambabariye ukamfasha ukampa akazi ko nge nshaka akazi ko gukora mu rugo arandeba ngo pfungo mvi imbere ngo wa mwana we ngo ubwana nkamwe ngo bugenda bwiba ngo uragakingurira ngo ejo ngo kazakwiba ngo kazanagashaka ukakabura ndamubwira nti ariko nge ntabwo ndi umujura ntabwo niba ndashaka aho kuba ngo yewe ngo genda ngo reke kuntesha umutwe ubwo ngubwo naramanutse ndagenda kumbi ho ndi kumanuka ngana ni kwa mama wiwe ngeze ku irembo kwa mama we mama wiwe abasohotse mu rugo aza ku irembo ati bite byawe wa mwana we nti ni byiza ati ko ufite ibintu mu kwasa ndi ni imyenda ndi kugenda nshaka akazi ndi gushaka umuntu twakwibanira uri gushaka umuntu mwabana ati yego nyina wa mugabo uvuyeho nyina wa mugabo mvuyeho ntabyo nzi bo ati reka nze ngende nge kukubariza umuhungu wanjye niba byashoboka ko yakumfatira akajya kumpembera noneho tukabana ukazajya undagirira ihene ukanzanira n'amazi umukecuru twarazamukanye n'ubundi twageze ati uyu mwana yaravuye hano nta bakozi mama agenda wicare hasi nta mafaranga mfite yo kujya nkwishyurira abakozi ubwo rero yaravuze ngo ahubwo namanuka agende ngo ajye gushaka iyaba ngo hakiri kare ngo dore buri kwira buba nyine buri kwira amatara abatangiye kwaka nibwo bwa mbere mbonye amatara kuva nabaho mu buzima bwanjye yaganyabona nyine ari uko nagiye nko kwa muganga bacanye nabwo moteri ko nta mashanyarazi yabaga iwacu rero naramanutse ubwo ndi kumanuka ngana hehe noneho ndi kumanuka ngana mu muhanda wo hepfo mu kadasomwa ariko nge simpazi ni igishyamba ubu barahubatse ariko kera ryari ishyamba na kantu gato nari burenge ngahita ninjira mu iryo shyamba wa mugabo ariko manuka muri ako kayira haruguru hari abajede bari bahagaze ku muhanda babiri narababonye noneho ubwo ngubwo abo bajede wa mugabo aragera bahamagara ababwira ibyanjye sinamenye uko yababwiye gusa baje bankurikiye baje kumenya amakuru mfite n'ibingenzi abo bajede rero baraza biruka basanga ngeze ahantu ku rugo rw'umuntu w'umudamu bwatyaga ajya i Kigali narahageze mbasanga umuhungu n'umukobwa bari gukina maze gusanga bari gukina ndababwira nti mwamfashije mukaba mwanshakira ahantu naba ko ngiye ndi kugenda nshaka akazi baravuga ati uyu muntu disi ari gushaka akazi uturutse se ntangira kubibwira igihe ndi kubibwira ngiye kumva numva imirindi ya babajede baje birukanka ati bite byawe no wa mugabo arabwira ati wa mwana n'uyu nguyu ati n'uyu ti nguwo ni mumubaze amagenzi ye niyo ari kujya atavuye iwanjye kabiri barambaza rero ndababwira mbabwira uburyo ki mama bamwirukanye mbabwira uburyo ki nanjye mukuru wanjye yankubitaga yenda kunyica baravuga bati buriya uyu mwana ibyo bari kumuziza ni amasambu none rero uyu mwana se ko twebwe tutagira abagore ngo tuvuge ngo twamujyana mu kigo cyacu biragenda gute umwabaza mugenzi we ngo nta muntu w'umusirikari wabuzi ufite uyu mwana tumumuhereze amujyane ajye kumwigirira umukozi undi tireka da nta bantu bino nzi umwe ati ngiye se ubu ngubu mu ruhengeri inkomoka umusirikari wino namubwirwa n'iki noneho baravuga bati rero uyu mwana dore burije ntaho turi bumujyane reka tumucumbikishirize hano ejo mu gitondo tuzaze kumureba tujye kumushakira akazi bo bahise bahamagara wa mukobwa ubwo na wa musore ntibongeye gukiribana abo bajede bahise bahamagara wa mukobwa araza ubwo muhungu yahise agenda nawe yari ku rundi rupangu agiye wa mukobwa araje baramubaza ati hano ni iwanyu undi ati niho nkora ntabwo ari iwacu ariko nibo nkorera
ati genda uhamagare mabuja wawe aragenda aramuhamagara ati ngwino hano ati uyu mwana tumusanze mu nzira uyu mwana ari gushaka aho kuba kandi nta hafite twebwe tugiye kugenda none uyu mwana tugiye kumugusigira ejo mu gitondo tuzaza kumureba tumujyane tujye kumushakishiriza akazi cyangwa niba hari akufite nawe ukamuhe niba hari aho ubona washyira uyu mwana uhamujyane wa mudamu ngo reka ngo nta bana nshaka ngo byiyongereho babahungu ngo nta bana nshaka ngo uyu mwana wanyu ni mumujyane ati reka ntaho tumujyana twebwe turagira tumucumbikishirize hano mumugaburire akarabe mumuhaha ryama mu gitondo tuzaza kumureba umudamu arabyanga baramubwira ngo umva madamu uyu ni musaza wawe uyu yakubera umwana none twebwe turagiye ejo tuzaza kumukubaza ngo none se ko nzinduka nigendera Kigali ti uzo uwo tuzasanga hano wese tuzamubaza uyu mwana atubwo rero mwebwe ni mwebwe tumusigiye kuri urugo niho tumusize twahabonye turagejo tuzaza kumureba ubwo ntibari kumbwira ngo nugende kandi bamaze kunshingira igiti barongera barazamuka atejo tuzaza samuye baragenda aba bantu nyine bashyira mu rugo bamaze kunshyira mu rugo bo bampa amazi ndoga amazi koga bazana ibyo kurya turariye tumaze kurya baransasira ndaryama naraye aho ngaho mu rukerera nibwo wa mudamu yagiye gutega baramuherekeza aragenda bo ati umwana w'abandi mu mureke abamusize hano baraza kumureba mureke araza kuhava ruko bamujyanye abandi ti turaba tumushaka hiki turabarindira ti twababonye bukimara gucya wa mudamu amaze kugenda mu masaa 12 n'igice wa mugabo uhamagaje baba Jede aza yirukanga ninde wakubwiye ngo urare hano ninde wakubwiye ngo ndarire mu rugo mvira mu rugo ugende none se hano naho niwiwe sinamenye uko bimeze ariko ubwo ngubwo yahisa nyirukana ati genda niba ushaka kujya gushaka akazi dore inzira ijya gushaka akazi ngiriya ubwo narindi aho hantu ubu ngubu hitwa mu kazarusenya niho narindi anyereka inzira nyine izamuka ihinguka ikamembe hakurya ngo genda ngo komeza ugende iyi nzira iyo nzira niyo naciyemo ndagenda mbona inzira izamuka ku gasozi impinguka mu muhanda ndagenda mpinguka mu gikamembe ngeze ikamembe nkabona abantu baturutse ku nkombo abahetse ibitoki by'inyamunyo bagenda bavuga amashi abahetse ingega kera twabyitaga ngo ni intanda bagenda bavuga amashi ngumva ibintu bari kuvuga simbyumva ntumva abikamembe nabo baravuga igiswahili nta muntu ndikumva ni bake ndikumva bavuga ikinyarwanda ndavuga use ndabaza nde akazi ariko ndavuga nti byange bikunde niba uyu munsi ariwo wanjye wo gupfa ndapfa niba ariwo kubaho ndabaho naragiye ndazunguruka ikamembe nta muntu nabonye wo kumfata ndongera nsubirayo naje gufata umuhanda ngana n'ubundi nongera nkusohoka mu mujyi noneho na ngenda ngana ahantu hari hari abazungu bagezaga amazi mu mujyi wa Kamembe noneho abo bazungu bari baramenye ibintu by'ibikoresho nyina ahantu bari kugenda bateranya ibikoresho byabo nashidutse nsanga nagezemo mu rupangu mo hagati ariko ntabizi kubera kwibaza ngo ubu ngiye gupfa nguye ku gasozi ngiye gupfa iwacu batazi iyo naguye ubu mbega n'ibyo bintu narindimo rero ba bazungu n'ubuye amaso mbona mbahagaze hejuru nabo bunamye bari gutekenika ibintu byabo bose basekera rimwe ubwo nanjye nsubirayo niruka hari ahantu hubatse banke do Kigali hariya ugana nyine Kamembe hari ahantu hari kahwa nyinshi cyane hari n'agahanda bafunze kazamukaga kagahinguka mu mujyi ikamembe uciye kurya kane ako gahanda niko nagiye noneho nsubiramo ndavuga nti ngiye guca hariya ninzamuka simbona umuntu mbaza akazi hariya ho sinshobora kwava ntabonye umuntu nabaza iby'akazi niho naciye rero mpageze nsanga umuntu w'umukecuru araryamye noneho umukecuru aryamye ngenda musanga maze kugenda musanga aryamye ku mbuga iruhande rw'umuhanda mbo ndamusuhuza maze kumusuhuza numva no kuvuga nti bishoboka ndavuga nti wowe agiye gupfa ariko nitegereje mbona imbere haturutse undi muntu w'umukecuru n'ubundi ufite utwatsi mu ntoki tw'ibigori mbega yari afite uduti tw'ibigori mu ntoki atumanukanye adushyiriye ihene aransuhuza ngo amakurira igihe ngiye kurya
abuzukuru be babaraje baraza barabana tujya kungana bamaze kuza ati yo ati bibi yabonye umukozi ati bibi yabonye umukozi rwose ubwo ngubwo mukiye turambiye ati bana abuzukuru bandagiriraga ihene ariko ubu ngubu niwe ugiye kujya uziragira ariko muzajya muba muri kumwe mu gihe bafunze batarasubira ku ishuri ndabyumva maze kubyumva ubwo twahise tujyana kuragira nawe turajyana ajya kunyereka ahantu nzajya ndagira aranyereka tuzajya ugarukira hariya mu gihe utazaba uri kumwe n'abandi bashumba ariko uri kumwe n'abandi bashumba muri benshi muzajya mugenda mugere kure ariko ntukinjire muri ibi bishyamba by'inaha ntabwo aba ari heza aba harimo imbwa zishobora kuba zakurya harimo n'inyamaswa uzajya ugendera ku ruhande igihe uragiye uri wenyine uzajya uragira mu mirima tuzaza ujya mu ishyamba igihe uri kumwe n'abandi ujye mu ishyamba ndamwumvira uwo munsi turaragira turataha bibaye nimugoroba kasambiri arambira ngo toto ndikarame ngo hari muramukazi wanje ngo wavuye i Kigali ngo ndagira ngo tujye kumusura numvaga ko ari muramukazi wiwe ngo ngubwo rwaragiye mbona arakinze turagenda tumaze kugenda tujya ahantu ku muntu w'umukecuru tugeze ku mukecuru ngiye nasanze hari abantu benshi ariko sinitaye ku by'abantu benshi mbonye nabonye hari n'abana hari n'umukobwa wigaga warurangije kwiga noneho atetse hirya ubwo wa mukecuru wese ambwira ati ngaho genda usange abandi bana wicara ndagenda njya mu bandi bana mu cyumba hirya ndicara sinamenya ngo bari muri ibi sinabyitaho ibyabo yaje kundeba mu masaa tanu nasinziriye sugabo ngaho kanguka tugende ariko ngiye tutaganiriye na muramukazi wanjye ejo nzagaruka ubwo twatashye gutyo ariko sinamenya amakuru n'amakeya tumaze gutaha turagenda turara mu rugo ariko mbona nta mutekano afite mbona arababaye kuko ngo muramukazi wanjye ngo ntahe ngo atamvugishije ngo abantu babaye benshi ngo ejo ngo tuzagenda tuzindutse ngo ninge uzashyikayo kare ngo nicare mu myanya ya mbere sinamenyaga ari ibiki ubwo ngubwo nibwo nyine buke bwaho n'ubundi tujya mu murima tuvuye mu murima turarya ati genda ujye kuragira njya kuragira n'ubundi njyana n'abana turagaruka dusanga yamaze guteka n'ubundi bya nimugoroba b'abana batahaga kwa iwabo ntabwo hari kuri hari hafi hari kurya kane noneho ubwo ngubwo aba arambwiye ati rero toto tugende dusubire kwa muramukazi wanjye nubwo buryo twongeye kugendamo rero mbona arakinze turagenda tumaze kugenda dushyitse mu muhanda hari ahantu twacaga mu ikahwa dushyitse mu muhanda nibwo numvise ijwi rimpamagara ubwo bwa mbere yego nkiri iwacu nyine mu butambamo mu rubyiruko nagiye Kamembe nari ntangiye kujya gusenga mu rubyiruko nari ntangiye kumenya ko Imana ivuga nashikayo abana bakuzura umwuka wera bagahanura umwe akavuga ati mbonye ibi mbega nari mbizi ko hari Imana ivuga kandi kanahishura ibintu ayo makuru yo nari nyafite nubwo nari maze kujyayo iminsi itari myinshi ariko nari maze kubibona rero numva ijwi rirampamagaye rinturutse inyuma rirampamagaye ngo Anatoli inshuro ya mbere risubiramo inshuro ya kabiri risubiramo inshuro ya gatatu nditaba mpitana nahagarara aho ngaho nari ngeze maze guhagarara aho nari ngeze arambaza ngo toto ngo ubaye iki ndamubwira ngo ntacyo rya jwi ryarambwiye ngo Anatoli uzi ko aho ugiye mugiye mu bapfumu kandi uzi ko kujya mu bapfumu ari icyaha arambwira ngo nuko rero ngo ubwo bakujyanye ngo nugende urebe ibyo bakora ngo ariko ntiwemere ibyo bagukoreraho aba ariko iryo jwi rimbwira nugende urebe ibyo bakora unabyumve ariko ntiwemere ibyo bagukoreraho mbaza mabuja nti ubu tugiye hehe arambwira ngo sinakubwiye ko tugiye kwa muramukazi wanjye tugiye kwa wa mukecuru ejo twari turiho ndamubwira nti ariko mama ntabwo ubu tugiye kuraguza ntitugiye mu bapfumu ngo ngo mwana wanjye ngo ntabwo ngo bisilamu ntabwo tujya mu bapfumu ntabwo uzi ko ngenda umwisilamu ngo kandi w'imbere ntabwo tuza tujya mu bapfumu noneho arambwira ngo tugende ngo ninde se ngo ukubwiye ibyo ngibyo ndamubwira ngo ntawe sinari kumubwira ngo numvishe ijwi rimbwira gutya
naracecetse turagenda ariko uwo mwanya mbita mfata umwanzuro wo kuvuga ngo ntabwo nongera gusubira muri babana ndagenda nicare aho nawe ari bwicare ndebe none ibyo agiye gukora nubwo buryo rero twashitse twashika turi abambere tumaze kwashika turi abambere ubwo nicaye ku gatebe ka gasonga bugari kari kari ruhande rw'intebe bari barateye mu rubahore ubuntu bafati ibiti bakabishinga bakazana uruba bakaruramburaho bagateramo imisumari iyo niyo ntebe yari iri muri iyo nzu noneho na gasonga bugari nizo ntebe zari ziri muri iyo nzu kubera ko abantu babaga benshi bakaburaho bicara noneho naricaye maze kwicara na mabuja wanje anyicara iruhande ariko njye ubwo nicaye kuri gasonga bugari hasi maze kwicara tumaze nk'iminota nk'itanu wa mukecuru yahisaza amaze kuza ahamagara mabuja ngo mama Ramazani undi ngo karame ngo muramukazi wawe ngo agiye imibirizi kubyaza umuntu ngo ubungubu ngo aragaruka nko mu minota 30 ndavuga n'ubuse hani kamembe n'imibirizi ko nzi imibirizi kera ubusikure agiye n'indege agiye n'imodoka agiye n'iki ku buryo mu minota 30 azabageze hano ngubwo rero ngo urihangana ngo umutegereze ati nta kibazo rwose ndamutegereza ati minota 30 ni mikeye wa mukecuru yarinjiye ajya mu cyumba nka hariye hari rido rwose hari hubatse nk'uko ahubatse harimo akarido k'ubururu koroshye rwose gaseruka ku buryo yinjiyemo mureba amaze kwinjiramo mureba aricara ahindura imyenda ndi kumureba rwose arangije yicara ku gitanda akimara kwicara ku gitanda nagiye kumva numva ijwi ry'undi muntu umukecuru uvuga ikijwi yavugaga ikijwi kinini akavuga ikijwi kinini kiri nk'icy'abagabo ngiye kumva numva akajwi k'umuntu w'umukobwa kararamukije ngo mwiriwe abandi ngo ahingo madamazera araje ubwo mu nzu hari haje abantu benshi abakobwa abagabo abagore bari mwaho ngaho bice kuri zandebe ngo madamazera araje ndavuga se madamazera aciye he ngo amakuru yanyu ngo mwaje muri benshi noneho ngo uyu munsi ngo ndanywa inzoga nzihage ngo uyu munsi ngo ndabigenza gutya na gutya nkumva wa mukecuru aravuga ukwe nkumva na wa madamazera nawe aravuga ukwe avuga se madamazera aciye kwantu aciye umuntu umwe ko hariya haryamye mwabana bagiye kuryama ndi kubareba babiri babuze kuburira mukecuru madamazera turutse he ngumva nijwi rishongoye ry'umuntu w'umukobwa rwose pe uri kuvuga ariko natega amatwi nkumva bimeze nk'uri kuvugira munsi y'igitanda narunguruka munsi y'igitanda nkabona nta kintu kirimo ndongera ndatekereza ngo kera bajyaga bavuga ngo abapfumu bajya bacukura inyuma y'inzu ngo bagashyiramo umugano bakavugiramo ariko iyi nzu ngewe twaje nahabonye ntaho bapfumuye iyi nzu rwose yubatse neza uyu muntu ari kuvugira natangiye gufata ka gatebe nkajya ngacuma uko ngacuma manuka ngira ngo njye kurebaho madamazera ari madamazera turi kugenda tubisikana nawe uko manuka we ari kuzamuka nacuma intebe nzamuka we akaba ari kumanuka yaje kuvuga ngo ariko ngo sugabongo kubera iki ngo ari kundeba cyane ngo ari kubiterwa n'iki ariko nge nareba nkabona umuntu uvuga ngo sugabo kandi nta muruzi ibi ni ibiki rero igihe cyaje kugera madamazera aravuga ngo sugabo ngo we ngo ufite indwara urwaye ngo abandi ndabaca amafaranga menshi ngo we ngo ni ijana rimwe nguca gusa ngo nkakuvura ndaceceka maze guceceka ariko ndavuga ni ndareba tu yatangiye kubwira mabuja ahisa ankora ngo icara ugume hamwe nanjye nguma hamwe nyine na wa mukecuru urimo imbere aravuga ngo rega sugabo ngo nugume hamwe ngo madamazera se ngo ntiwamubonye ngo ntumubona ngo niwicara ugume hamwe ngo wamubonye ngo ubwo wageze hano naricaye ndatuza ngumya kumva batangira rero kubwira abantu ibyo bazabakorera madamazera atangira kubwira abantu ibyo azabakorera abafitanye imanza ati wowe uzamugendera imbere ngewe nzazinga agacu mu kirere ati ntuzamwegere uzamugendera imbere kandi kure hari uwo yabwiye ngo uzamugendera imbere kandi kure ngo uzagaruka utora intumbi aho ngaho menya ko ari inkuba bazamukubitisha undi aramubwira ngo uzagende ndaza kuguhereza akantu urakajyana ugashyire mu rubibi aho ngaho niho nahanyura ako kantu bazahatora intumbi agenda abwira buri muntu ba bantu bose agenda babwira kugeza ubwo yagendaga ku murongo kandi akabwira umuntu ari uko amaze gutanga ikese ya byeri yabagira aho fanta zabaga zihari
mbega ibintu byose by'ibinyobwa byabaga bira aho ngaho abo yasabye amahene ihene ziraho muri urwo rugo ya tugire wenda turagura incamake n'ibyangombwa tuzakora n'ikindi kiganiro kuko kubera amasaha ya none dukora incamake waje kuhava gute naje kuhava bamubwiye yuko we madame azera mubaje ati ko wazanye na suga buhano waje kumukoresha cyanga noneho mabuja mama Ramazani aramubwira ngo uyu mwana namutoye mu nzira avuga ko ari imfubyi itagira ababyeyi itagira se na nyina ndamufata ngo ajye kundagirira ihene ati kandi madame azera urabizi ko ubushize nazanye umwana maze kumuzana ngize ngo andagirira ihene ihene zanjye arazinyiba arazijyana none nongiye gutora undi ndagira ngo mbwire ko uyu mwana atari umujura atazanyibira ihene numva ngize ubwoba ndavuga nti navuze ko ntagira mama kandi ahari ariko burya nabyo ntabwo bibona byose nuko rero yaramubwiye madame azera aramubwiye ngo umva rero mama Ramazani impamvu yatumye uriya mwana gutwarira ihene yarakoraga ntumuhembe ukwezi kugeze kwezi kwa mbere kurashira kwa kabiri ageje mu meza ane ahitamo kwihemba ihene zawe arazishorera arazijyana usibye ko nakugiriye neza nkazigarura ariko burya nari kukwihorera zikabura kuko nawe wari ufite ikosa aramubwira ati uyu sugabo rero umurebe wirebe ntabwo ari umujura ikindi sugabo yanga umuntu mutuka yanga umuntu mukubita kuko yaje atoroka inkoni none rero mama Ramazani sugabo agukorera ukwezi kurangira amafaranga yiwe uyashyira hariye cyaravuze ngo nzaza mu mbeba nzaca ku mwamba w'igiti nzasanga sugabo yarakaye utamuhembye amafaranga ye sinzi uko kisi inkota yacyo ngo nzayigucumita buke watumbye bagushyingure nzaza mu nyoni nzahagarara mu giti ntuzamenya ko naje nzasanga umunsi sugabo yarakaye nkamubona yarakaye yarakajwe nuko utamuhembye cyangwa wamukubise ati umwana ajya kuvoma gatinda sugabo uzibeshye umukoreho nzagucumita inkota yanjye buke watumbye mama Ramazani rero bamuhereye amabwiriza aho ngaho nyabingi nshingira igiti gutya aho hantu barandeze mpaba neza nkajya kuvoma ngatinda aho ngirirwa nkina umupira ngataha mabuja ntabwo yari afite kuvuga ngo wagiye ku mugezi watinze kandi nindakara bari mu mucumiti inkota bugacya yatumbye ntabwo yashoboraga kujya ku isoko atambajije ngo turarye icyo uyu munsi rwose mwana wanjye sugabo mbwira ibyo ushaka tujye guhaha kugira ngo madame azera naza asange wishimye imbeba yaca ku mwamba w'igiti ngo nguyu madame azera aratambutse ese waba mu nzi itabamwe imbeba mu giturage byashoboka wa mu rugo hari ibiti birindwi bya avoka no munsi y'inzu bwakwira nta nyoni ikandagiye muri icyo giti inyoni yavuga ngo madame azera yaje kudusura nyaboneka sugabo mwana wa byagenze gute kubera iki utari guseka byagenze gute mwana wanjye kamubwira nti ariko nta kibazo mfite nujye useka ninjye mama wawe nujye unyiyumvamo ariko uri gutekereza iyo waturutse kubera iki umubyeyi akankaruma akanezeza najya kuragira azahene ziwe akampa amafaranga nguri igisheke akampa amafaranga nguri umugati ku nzira umubyeyi yamfashe neza ibintu bigenda neza mbareraho ngaho kuwo mubyeyi gihe cyaje kugera aza kurwara yari afite umwana i Kigali aza kumureba aramujyana ashatse kunjyana njyewe narabyanze maze kubyanga ndamubwira nti ntabwo najya kuzerera i Kigali ntazajya guhera i Kigali kuko gahunda yanjye si ukuzerera nashakaga homba none narahabonye genda nugaruka uzansanga ku rugo aba bamujyanye kwa muganga nanjye nsigara aho ngaho rero twabanye neza n'abo bantu uwo muryango niwo nabayemo kuva nshyitse aho ngaho kugeza ubwo imyaka 18 yanjye igera ndahava subira mu rugo iby'ikamembe birangirira aho ngaho ariko ijwi naho ngaho naryumviye rimpamagara ngo ningende aho ngaho mu bapfumu numva ibyo bavuga n'ibyo bakora ariko sinemere ko ari ibyo bankoreraho igihe cyaje kugera rero wa mukecuru aza kuremba cyane bamurekera i Kigali noneho banshyira ku mukobwa wiwe nawe aza gukena arambwira ati ubaye umusore
gize imyaka 16 ubaye umusore uzakenera ipantaro ukeneye ishati katukujyane kwa mwene wacu nubundi barongera banjyana kwa mwene wabo nubundi ariko inshingano wa mukecuru arafite bose bazigenderagaho umwe yazibwiraga mugenzi we ati uriya mwana ntuzamutuke ntuzamubabaze tuzamukubite uzamwitwarariki ndega nkabona ko hari ibyo bongorerana kuri nge nkabaho ngaho muri uwo muryango nta kibazo na kimwe ngize aho ngaho rero ha gatatu niho nubundi ijwi ryansanze rimbwira ngo taha ugende ugimuhira ujye kunkorera gihe cyo kuba mu bisilamu kirarangiye aho rero niho navuye nubundi ndataha mpita nshika nshikira ku rusengero nsanga korari Betania yahaje ndihana maze kwihana mpita nkomeza nibyagakiza numva ibingibi twabigarukira rizaho ngaho birahagije Tangira ibyagakiza hanyuma rero uratubwira imirimo n'ibitangaza Imana yagiye gukoresha ibizazana yagihuriramo nabyo nibyo tugiye kugeraho iminota yindi dusigaranye ibyo tugiye kuganiraho bo hari byinshi nagiye mpurirana nabyo muri uko gukizwa kwanjye kubera kuko muri uko gukizwa Imana hise impa impano nzanywe n'ijwi rimbwira ngo taha ujye kunkorera niho iryo jwi naryumvaga niho naje kwibuka ko nubwo iryo jwi ndi kuryumva nkaba ndi no mu bisilamu ariko naje kwibuka ko mfite mubyara wanjye witwa Kapitura Gabriel yari regionali hariya nyine icyangugu kuko njya no kuvuga ubutumwa mu Bugesera niwe wampaye ibyangombwa rero nagiyeyo maze kujyayo nari nsanzwe n'ubundi njyayo bo noneho njyayo mubwira ibijyabimbaho noneho kwanza arambwira ati narakubwiye ngo uve mu bisilamu wanga kubyumva nta bana bacu bakorana n'abisilamu rwose ti buriya buri bantu n'idini ryabo natwe iryacu rikorera muri twebwe ntabwo rijya gukorera handi rero kugira ngo iyo ni Imana iri kugushaka kugira ngo ujye kuyikorera nta buryo wayikorera uri hariya mu bisilamu genda uveyo ujye gukorera Imana yawe rero akabimbwira nkajya kumubwira kumuha makuru y'ibyo ryajwi ryambwiye akambwira ati ndiwumva hashira iminsi njyayo ariko byaje kugera ahantu njyewe muri njyewe nshika ahantu no kurya bitagishoboka nza kwemera ndataha maze gutaha nshitse rero nkuko nabivugaga ndihana maze kwihana nta minsi yashize napfukamye ari ku cyumweru baransengera ko mvuye ikamembe ndavugana nihanye ibintu by'uburara byo kongera kuzerera no kubunga bo noneho ibyo byose mbivamo maze kubivamo ntangira gushakisha abanyamasengesho bari icyo gihe hari hububyutse bwinshi ntangiye gushakisha abanyamasengesho bari uhereye kuva ku wa mbere barasengaga kandi nimugoroba ku manywa bakirirwa bakora nimugoroba bakajya guko bakajya gusenga ubwo ngubwo tujya ku cyumba cya mbere ku wa mbere bo ku cyumba cyo kwa Martini ku wa kabiri ku cyumba cyo kwa Rutakamiza Joseph ku wa gatatu ku cyumba cyo kwa Frederico Gicinyi aho rero kuri icyo cyumba cyo ku wa gatatu niho umuhamagaro wamfatiye mpasanga n'urubyiruko tungana nabo bakijijwe turafatikanya ndababwira ntubu nanjye ndumva nshaka gukizwa ku buryo mbatizwa ati sha kuwa gatanu hari amasengesho tuzinjira ubuse wazaza nawe tukajyana nti naza ntabwo uzasubira ikamembe nti ntabwo nzasubira ikamembe ati byaba ari byiza ya amasengesho rero baje kuyapanga tujya kuyasenga icyumba cyose abagabo n'abagore n'urubyiruko turagenda tujya gusenga tugiye gusenga dushitse urumva ko nge nari umushitsi muri bo bo maze kugushikaho muri icyo cyumba twagomba gusengera ku rusengero mu butamamo noneho twarasenze umunsi wa mbere ku wa kane turaharara ku wa gatanu turahirirwa nimugoroba turarya tumaze kurya atubureho tugiye kujya twasenga dusenge Imana buri wese yumve kwasenze turaririmba turasenga muri kwa kuririmba dusenga
nibwo nagiye kumva numva ko ari nk'ikintu kinteruye aho nari nicaye numvise ari nk'ikintu kinteruye kinjyana mu kirere kimaze kunjyana mu kirere kirongera kirangarura numva ubwenge bubaye nk'ubugiye ariko nibaza ari ibiki nkumva ari nkakura imfashe nkumva ari nkakura imfashe ikanzamura ikongera ikangarura ariko nibaza ari ibiki ntabwo nazaga numva ijwi rimbwira ibintu ariko si ibyo ni ibiki igihe cyaje kugera noneho mu nzu nziza yererana sinamenya uburyo iyo nzu nayivuga yari nzi kayangana noneho ngo nkimara kwinjira muri iyo nzu ngiye kubona mbona ngo ya nzu muri iyo harambitsemo imikubuzo mbona ntoye ya mikubuzo ndayifata ndatangira ndakubura muri ya nzu igihe maze gusohora ibishingwe mbijyanye hanze numva ubwenge buragarutse numva mbaye nk'ugarutse numva mfashwe n'ikintu cyitwa gahinda katigeze kabaho numva ni nk'umuntu wanyibutse ibintu byose nakoze kuva ndi umwana numva ntangiye kwibona ukuntu nacumuriye imana uburyo nakoze nabi mbona ukuntu ntige mu buzima bwanjye icyo ntigeze mbabarira umuntu icyaha nakoze niba ari ibyo natwaye ntabihawe niba ari ibiki byose ibyo byose numva biraje ku murongo ndatangira ndarira sinamenye hamarira yanturutse ndarira aho nari nicaye ndarira bandi bibaza ibimbayeho birabayobera ariko ndarira numva marira mbanye menshi nkumva nta muntu ushaka kuvugana nawe bari twari turi kuririmba indirimbo ya nomero 115 ndarira igihe cyaje kugera numva yamarira abaye nk'akamye numva n'ubundi cya kintu kirongeye kiranteruye kinteruye ubwo bararirimbaga indirimbo yashira bakongera bakayitangira kubera ko hari ubyutse bwinshi cya kintu kinteruye noneho nibwo nageze numvise numva mbaye nk'ugiye mu kirere ariko numva ngo ndoroshye cyane numva meze neza nta kintu umutima wanjye ukiri kundega nyuma ya yamarira numva nuzuye ibyishimo bitigeze bibaho nagarutse numva ndimo kuvuga izindi ndimi ndavuga indimi numva nuzuye ibyishimo n'umunezero ndavuga indimi abo turi kumwe nagarutse mu mubiri numva bari mukurira bavuga ngo ariko mana ibi bintu uko twabigusabye kubera icyo utabiduhaye tumaze igihe turi gusenga utubwira ngo hari umuntu uzakoresha harimo umuntu uzagirira neza ukamuha impano kubera icyo utabiduhaye ukabihereza umuntu utarusandwa n'abahano byarabagoye bibabera ikibazo ariko abari njye bifata ndi ntararutse yigendera ntarinzi n'ibyo bamaze mu iminsi basengera ubwo rero bwarakeye bakajya bambaza uko byagenze nkababwira wabonaga iki ibyo nabonye nkabibabwira nuko numvaga nkabibabwira ati wa muntu n'uyu rero bya bintu bifashe rero igihe cyarageze ndavuga nti niba ari Imana koko yansuye maze igihe nibera ikamembe abantu bose nagiraga imisatsi myinshi igwa mu mugongo noneho ndavuga nti ndashaka ko mbatizwa ibi bintu by'imisatsi bikamvaho ibi bintu byo kwigira nk'abakobwa bikamvaho nabaga mfite imisatsi myinshi igwa mu mugongo rero ndavuga nti niba ari wowe Imana yampamagaye ukankoresha ibi bintu ndashaka kubatizwa muri Yorodani kandi ejo bundi nje barabatije ariko nanjye ndashaka uwanjye mubatizo nkubone wa mubatizo rero twarasenze kuwa gatandatu nimugoroba nijoro turongera turasenga Imana iratubwira ngo uwasabye kubatizwa umubatizo ndawumuhaye ariko nibaza ukuntu umubatizo nkubona biranyobera mu gitondo tujya mu nyigisho turi mu nyigisho bandi bajya kuririmba umuntu utabatije ntabwo byari byemewe ko yajya ku mimbari ngo ajye kuririmba nigumiye nicayeho narindi bajya kuririmba noneho bamaze kuririmba bahita bakurikizaho amatangazo bakurikijeho amatangazo pasiteri aravuga ngo hari umuntu wasabye kubatizwa mu mubatizo udasanzwe niba hano mu butambamo hari umuntu wumva wagira ubuhamya bwiza cyangwa mukaba mumuzi mumutubwire uwo muntu tumutangira ubuhamya ku cyumweru tuzamubatize ni muri ubwo buryo rero bantangiye ubuhamya uwo munsi bahise bavuga ati turamufite rwose wamaze no kubatizwa mu mwuka wera uwo muntu turamufite bahita bantangira ubuhamya ndataha ku
kindi cyumweru nagarutse nje kubatizwa mba ninjiye mu itorero gutyo mba umukristo ariko nyuma y'ibyo ngibyo nahise mfatwa na za mpano nkuko nabivuze ntangira guhanura ntangira kwerekwa rwose pe naryama nkabona umuntu araje akambwira ngo biragenda gutya na gutya Albert buriya nubwo mubona dore buriya ameze gutya na gutya twaba tugiye guhura nawe ari tuvuge ari nko kwaziranzu zo hakurya bakambwira ati buri ugiye guhura na Albert dore agiye kukubwira gutya ariko arakubwira ko avuye ariko si hazabavuye dore azabavuye ahangaha dore bimeze gutya kuri we kandi dore imbere yiwe uko bimeze bakampa amakuru kuri Albert tugahura nkubwira makuru yawe yose uretse ko uko nahamagawe nyirizina buriya ntago ibintu byose mbivuga uko biri yanjye wabonye nje twicaranye utambwiye ndabwo mbo ntago ibintu byose mbivuga uko biri ariko arahari arahari utavugira kuri kamera ariko ariko arahari Nega dukomeze ikiganiro. Oya mbwira ne dukuraho kamera nta kibazo. Nega dukomeze ikiganiro. Nganayo. Dukomeze ikiganiro. Rero Natoya nawe ngenda na Juma makuru y'umuza n'Imana. Ura nayo. Ndoro umwana wa yose nubundi uhura nayo. Koko dukomeze ikiganiro. Hari makuru yanjye ufite? Wenda singomba kwiyabwira abantu nuko umwango yego cyangwa hoya. Nzayakubwira bo rero bigenda gutyo naryama nkabona umuntu araje akambwira ngo akankomanga ngo byuka tugende nkabona turagiye ni muri ubwo buryo rero inshuro nyinshi nabaga ndi mu rugo abantu bakagira ngo ndahari ariko ndahari bo naje kugira ibintu by'impano y'uburondozi kandi ikomeye no kwerekwa kandi bikomeye biza kumviramo ingorane bimviriyemo ingorane nabyita ingorane kuko ntabwo nahujije nabandi bantu ibyari bindimo nibiri mu bandi ntabwo byaje guhura hari umuntu waje gushaka ko nawe zampano mfite nawe yazitirirwa nawe akitwa ko azifite ari nacyo gihe iki gihe turimo uzabona abantu benshi bavuga ngo bagiye kuvuga ubutumwa bagiye gukorera Imana kandi mu byukuri kuzima nta mpano y'Imana bafite nta gukorera Imana bafite ahubwo ari ibintu bashaka nange nitwe umukozi w'Imana nange nitwe ko nahamagawe nange bambone ko bimeze gutya ibyo narabibonye rero wa muntu yaje kwihangishaho impano Imana itamuhaye avuga ko yerekwa ikintu cyose mvuze wa muntu akagisenya ikintu cyose mvuze ngo Imana yambwiye ngo mbabwire gutya wa muntu bya bintu mvuze akabisenya ngo ahubwo dore nge uko Imana yanyeretse biba biranyuranye rero muri kwa kunyurana igihe cyaje kugera hemerwa ibya wa muntu hemewe ibya wa muntu igihe cyaje kugera ku cyumba haje kuza abandi bantu bavangiwe ngewe njayo menya ko ba bantu bavangiye maze kubimenya ndabivuga maze kubivuga byaje kumviramo ikibazo gikomeye gituma mfata umwanzuro wo kujya gusenga amasengesho y'iminsi irindwi ndavuga nti niba uri Imana yampaye izi impano ndashaka ko ari we wazimpaye kumenya ko ari we wazimpaye cyangwa niba atari wowe nzajya nsenga iminsi itatu ntarya nindangiza njye kurya nongere ngaruke ariko nzasohoka numbwiye ko ari wowe cyangwa niba atari wowe ikindi aho kugira ngo ngume ku rugamba rumeze gutya ngenda ndwana n'abantu natori ari guhanura ibitari byo natori byagenze gutya na gutya kandi nge mfite umuntu wanje tubana umbwira ngo kora ibi vuga ibi bigenze gutya ndavuga nti aho kugira ngo nongere nsubire muri ibi nzongera nsubire kamembe kuko uru rugamba ntarwo nashobora rero mfata uwo mwanzuro ndagenda njya gusenga ngiye gusenga senga umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu bibaye saa kumi n'imwe za nimugoroba ndi ku bantu ngiye gupanga uburyo njya kurya rero ngiye gupanga uburyo ngomba kujya kurya nibwo nagiye kubona mbona abantu b'ababyeyi babiri bacomotse munsi y'urusengero umwe ahetse urugega mu mugongo
undi yikoreye ikintu kigishashi ku mutwe baraza ndavuga se bari abo ko baje hano ko najyaga mbona abashikazi bagenda babunza imyunyu ngo abantu babahe ibishyimbo abandi bafite intaro ntabwo bitegereje ngo abone ko ari ku rusengero atari ku rugo rw'umuntu ariko mbona baraje bampagarara imbere umwabwira mugenzi we ngo uyu ni wa wundi Imana yatubwiye yatubwiye ngo ni agasore gato gatoya kurukara numvise bari kubivugana mu giswahili ndakingura mberere ku rugi barinjira bamaze kwinjira batura imitwaro yabo mbona barapfukamye barasenga muri kwa gusenga nanjye ndinjira ndabasengera ndabakira maze kubakira ubwo ngubwo turaganira umwe yavugaga igiswahili nta kinyarwanda rwose yavugaga ariko undi we yavugaga igiswahili n'ikinyarwanda byose akabyumva uwo rero niwe twumvikanye arambwira ngo genda ushake umuyobozi wa hano turi kumushaka turacumbika hano niho Imana idutumye ngo abariho tuza naragiye mpamagara abantu maze guhamagara abantu baza ku rusengero bamaze kuza ku rusengero abayobozi baraza abandi banyamasengesho nishyikiragaho nabo ndababwira baraza dufasha kubana nabo bashyitse aho ngaho ku rusengero rero muri uko kubaho ngaho ku rusengero ba bashyitsi twarabakiriye tumaze kubakira umunsi wa mbere baraharaye barahirirwa barongera baraharara noneho bucya bagenda niho baduhamagaye twebwe ababakiriye buri wese bakamubwira ati dore ibya uko bimeze dore ibya uko bimeze babwira abakobwa babiri byabo abo bakobwa bari babakiriye noneho nange rero bahasanze nk'umusore barambwira ati wowe Imana yatubwiye ngo uri gusenga amasengesho yo kuyibaza niba ariyo yaguhaye ziriya mpano yatubwiye ngo niyo yaziguhaye ikindi kandi Imana yatubwiye ngo izi mpano wasabye ko yazihindura igiye kuzihindura igiye kuguha impano iyo mpano uzarinda usaza uzarinda upfa ariko uzapfa uri umusaza ntabwo uzapfa ukenyutse nta kintu kiriho kizakwica wowe uzapfa warakoreye Imana barambwira ati rero wa njyewe iyo burondozi bwamfataga turi kumwe nk'ubu kaba wasambanye tuvuge nahitaga numva ari nka wese bapfunduye wese ikanukira aho wajya hose gutyo wicaye nanjye nicaye gutyo nashidukaga nubwo wabungana n'iyi nzu nakwikoreye nubwo waburi inyuma y'uru rupangu nagukuyeyo ntumbaze ngo byagendaga gute ntabyo namenyaga ahubwo ababirebaga nibo bambwiraga ngo wamukubise urushyi rwa gutya ugarura gutyo uba wateruye dore wamucishije hariya kandi nkamunyuzaho abantu batanye Imana yakongeye ikayigugaho ndagora abantu ra oya oya kubita ntabwo bantu kuri iki gihe wabizira mbo noneho niba wibye numvaga umunuko nabyumvishaga mazuru yanjye yarakururaga uyu yatonganye uyu yasambanye uyu yibye namenyaga kubirobanura nkoresha ibyaha burya biranuka ngumva ari umunuko uko muri kwinjira mu cyumba umunuko uri kwinjira mu cyumba kandi ngiye nkamenya gutoranya ya minuko yose bene byo bikaza kumenyekanira hehe uko nagiye mbasohora ku isheni bakihana ariko ntumbaze ngo mbese wabonye iki ngiyewe na yo uburondozi bwamfataga nuzuraga umwuka nkajya nzamuka nkajya ngo hejuru kwiparafu nkajya hejuru cyane nkumva indimi zirahindutse nkumva ngize izindi mbaraga zidasanzwe nkumva ari nk'ikintu kiri kuncaginga ubwo ingufu zose bagufi ndaterura nkwikorera icuritse nkwikorera nsohori nuko byabaga bimeze rero Imana ikwemera ko igiye kuguhindurira impano iza kuguyizihe rero hindurira impano irambwira ngo abo babyeyi barambwira ngo Imana yatubwiye ngo izi mpano zo kwikorera abantu no kukubita abantu ntabwo zizongera kubaho yatubwiye ngo impano ugiye gukoresha uzarinda usaza ukarinda upfa ukiyikoresha ni impano yitwa kuva mu mubiri mu ibanga ukaryama ugasinzira umuntu akaza marayika akaza akagukoma nk'akakubwira byuka tugende nge kukwereka akakwereka ibintu ubutumwa bwose uzavuga nuko uzajya ubona ko umuntu aza akuganiza akubwira ati tugiye ahantu ahanaha hakoze gutya na gutya turahabona ibingibi uzahavuga ibinibi abaruka abo babyeyi barambwira ati kandi uhereye kuva uyu munsi wa none muri iyi minsi
hari ibigiye kukubaho bigiye gutangira kukubaho haraho imana igiye kugutuma haraho imana igiye kugukoresha kubera ibintu byenda kuba muri iki gihugu cyanyu cy'u Rwanda ababyeyi bari baturutse igoma muri Kongo abo bakecuru niho bari baturutse rero barambwira ati hari ibyo ugiye kujya imana igiye kujya gukoresha hari ibyo izagukoresha wavuye mu mubiri mwibanga hari nibyo izagukoresha nta kintu yigeze kubwira ibyo rero byabagaho gute twaba twagiye nk'ahantu ngenzi yuko ntari bunatahe ariko igihe kikagera nkahava ngataha namara gutaha hakagira igitangaza cyakorekera kandi ngiyewe ntari nigeze mbyitegura ibyo ngibyo bikabaho gutyo abantu bakabibona ko byabaye rero nyuma yaho ngaho ya mpano yaje gutangira kubaho nibwo natangiye kubona ko umuntu aza naba ndyamye aho ndyamye nkumva umuyaga gutyo ubu ni mumbeho nkumva umuyaga mwishuri guhuha gutya udutotsi tugufata ugasinzira ngiye nkumva akayaga kari guhuha gahuha gahuha nkumva umuyaga umbusha ari mwinshi najya kumva nkumva mbyutse hahandi nari ndyamye nkumva uko umuyaga uri guhuha niko ndi kugenda mvamo hahandi ni nko kugufata bakakorosura ngishuka na kuvurori bikakuvaho ngiye ngahita numva mvuyemo mu kintu nkumva nsohotse mu kintu kabona mpise njya mu kirere ariko kugira bibeho wa muyaga umbuhe ukampa ariko mbona umuntu yaturutse muri kiriya cyerekezo n'agaturuka muri kiriya cyerekezo yihuta yamara guturuka muri kiriya cyerekezo yihuta yazaga yambaye imyenda yera mbona ko ari umuzungu mwiza mu kirere ukayangana nkajya gushiduka mbona yangeze iruhande ariko ntabasha kumureba mu maso nkabona we ni muremure ngende munsi yiwe agahita mfata ukuboko ngo tugende nge kukwereka nubwo buryo rero ubutumwa bwo mu Bugesera nabubonyemo muri icyo gihe akambwira tugende kabona tuvuye Rusizi umuhanda wose ukuforomye winjira muri Kigali mbega icyerekezo cyose cy'umujyi wa Kigali uko giforomye ibyo byose nagendaga mbibona turi kumwe nawe mu kirere akambwira hahitwa gutya hano uzahanyura hano bizagenda gutya na gutya nubwo buryo ubwo butumwa bwo mu Bugesera nabubonye bwari bute rero navugaga nti ubwo butumwa bwo mu Bugesera bwari bumeze bute rubuhe wo butandute ubutumwa bwo mu Bugesera rero kuno bwari bumeze bwavugaga ku ntambara yari buzabe 94 ariko ngewe nyirizina aho twari turi kwari mu mahoro turi mu mutekano genocide 94 yari genocide ne ubwo ngubwo twari turi mu mahoro ariko nkabona ko wa muntu aje gutyo akazira mu kirere akambwira tugende nge kukwereka akambwira ngo regana to uzajya mu Bugesera kubabwira ndashaka uzajya mu Bugesera ukajya kubabwira hari yisubiranamo rya moko ariko twebwe twari dufite umutekano ibintu bya moko byabaga biri mu bantu ariko kuvuga ngo wenda abantu bakwicana nta byari bihari ariko mu Bugesera ho byari byarabaye byajyaga bikunda kubayo noneho rero nibwo buryo rero wa muntu yambwira ngo tugende akankabona njyanye ku midugudu yo mu Bugesera nkabona njyanye ku maparuwasi yo mu Bugesera nkabona ndi mu muhanda haraho navugiraga ubutumwa mu mihanda haraho navugiye ubutumwa munsi y'ibiti abantu ariho bateraniye nuko rero ubutumwa bwo mu Bugesera bwari buteye gute yarazaga akambwira ngo abantu bo mu Bugesera bari mu kwicana hariyo ibintu by'ubwicanyi abantu bari kwica bagenzi babo ariko Imana n'urukundo genda uzababwire ngo uwiciye umuntu azahagarara asaba imbabazi n'uwatumye undi ahunga igihugu uzamubwire asaba imbabazi ati hagiye kuba ibintu bibi bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda tariko mu Bugesera bizabaga hebuzo ngewe uwo twabaga turi kumwe niko yambwiraga ngo hazaba ibintu bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda ngo ariko mu Bugesera bizabaga hebuzo genda ubwire rero abanyabugesera
buri wese yezwe ku gatono ku kanini abantu bezwe batungane nubwo biriya biri kuba hakabonekamwe abapfaka abonekamo n'abatoroka bakagenda ariko noneho hagiye kubaho ikintu cy'intambara ikomeye hari nabandi babuvuze mu gihugu hose ariko ngewe imana yarambwiye ngo urajya mu Bugesera ikindi kandi uragenda uje ku basirikari bahabyara imana ntabwo nari nzi ngo baba mu Bugesera sinari nzi ngo baba hehe ariko nagombaga kumvira imana imbwira ngo ni ngende nagombaga kunyumvira igihe rero cyarageze ndahaguruka maze guhaguruka ndagenda ariko ntaragenda ngasenga imana mana wampa ubuse nzavuga ngo iki nzabigenza gute naryama nkarota mbona umuntu ari kunyereka igipimo ngo reba ngo wagufata akagushyira mwazira kawa ikawa igipimo cy'ikawa zibaye nk'imibyare zitarera neza ariko zigiye nko kwera nk'ubwa mbere ugafata ugatemagura ugashyira hasi uwo turi kumwe akambwira ngo ni kuri yabigiye kugenda mu minsi iri imbere ngo bamwe bazajya bangiriza ibya bagenzi babo ngo bazi ko bari kubagirira nabi ngo ariko nabazaba bari kwigirira nabi ngo genda ubwira abantu bezwe ku gatono ku kanini ubwira abagabo bezwe ubwira abagore bezwe abasore n'abakobwa bezwe buri wese akiranuke buri wese atungane rero imana yampishuriye amahishurirwa menshi amayerekwa menshi ku banyabugesera bo ariho yampaye mbere yuko ngera mu Bugesera kwanza tarashika ku mayerekwa mbere yuko ngera mu Bugesera kugira ngereyo byantwaye urugendo kuko nagiye yari uko uwitwa Nsanzurwimo abyemeye Nsanzurwimo yarayoboye igihugu cy'u Rwanda mu ADPR ya mbega ari ngu yarayoboye ADPR mu Rwanda bo rero ubwo nashikiye ku mugabo witwa Kayihura ngeze kwa Kayihura arebye ukuntu nambaye nagiye mu Bugesera nambaye imyenda ishanyutse hano mu gatuza bo n'agapantaro gashanyutseho ku mavi nambaye inkweto ninjizamwo ikirenge amana gahinguka imbere naterura ikirenge ngira ngo ngende itaro rigasigara hasi njyewe naba ndyamye marayika kaza akambwira ngo iyo niyo myenda y'akazi ikindi iyo niyo myenda y'urugendo izo nizo nkweto z'urugendo ngashaka kubihindura ariko bikanga byaranze rero ngenda gutyo nshitse kwa Kayihura ndebye abona bimeze nk'umusazi warambona gukabona ko ndi umusazi ariko navuga ibimvamo ugasanga burya ko ntari umusazi rero Kayihura arambwira ati ntabwo nakwemerera kujya mu Bugesera kubera iki kubera ko abavuga butumwa benshi bajyayo bakabuza abantu ibyo kurya byabo bakagira ibyo bahagarika ngo Imana yababwiye ko batazakora ibi n'ibi njyewe ndamubwira nti nta kintu Imana yigeze imbwira cyo kubuza abantu kurya icyo Imana yantegetse kujya kuvuga ni ukubuza abantu gukora ibyaha bantu bave mu byaha nta kindi kintu Imana yantumye ku banyabugesera none ati byose ntiwabivuga mu Rwanda hose ngiye ni mu Bugesera nabwiwe abandi bazajya mu Rwanda hose barahari rero yaje kumpa uburenganzira ari uko avuye kwa Nsanzurwimo aramubwira ati uwo muntu umeze nk'umusazi umureke agende abo ngabo n'ibimana ikoresha reka uwo mwana ajye gukorera Imana yaraje rero bukeye amba ibyangombwa ndagenda njya mu Bugesera ngezeyo nashyikiye ku mugabo witwa Uwinkindija mujya mumwumva ashobora kuba yafunze uriya wari pasiteri acyafunze marange kugira yemere ko mvuga ubutumwa byavuye ahantu hakomeye yafatiwe hanze y'u Rwanda nari naramubwiye nti nubwo wazazerera ukagera ku mpera y'isi ariko ibyo uzaba warakoze muri iki gihugu bizongera bikugireho ingaruka kubera iki kubera ko wanze kuba umukozi w'Imana nyakuri kubera kuko wanze gukorera Imana witwa umukozi w'Imana ariko ibikorwa byawe ntabwo ari iby'abakozi b'Imana rero Uwinkindi anyita umusazi Uwinkindi anyita inzererezi ariko ntabwo nari inzererezi we yarebye inyuma
ariko ntabwo yarebye imbere cyo cyarageze w'inkindi amba uburenganzira bwo kujya kuvuga ubutumwa nkajya guhera inyagihunika nyagihunika rero niho nagiye guhera message niho nayiherewe y'ubutumwa nyirizina nkuko marayika yabambira ngo ubutumwa uzabubona wahagurutse wagiye message nayibonye ngeze aho ngaho inyagihunika ariho ndyana ku mupasiteri witwa Kaberuka Apolinari niho nashikiye mpashitse uwo mupasiteri nawe ngiyewe mugeraho mfite ibaruwa ivuga ko ndi umusazi uw'inkindi yanditsemo ko ndi umusazi ko yagenzuye ubutumwa bwanjye kandi ntitwigeze tuganira nawe ko yabonye ndi umusazi bakimara kumbona bahite bangarura bongere bansubize iwacu rero mpageze zana ibyangombwa byawe ibyangombwa ndabitanga maze kubitanga asomye rwa rupapuro amaze kurusoma atumva nta materaniro dufite muri iyi minsi twaragutegereje turakubura ubu rero ntabwo uri umushyitsi wacu urashaka abantu bera umushyitsi ari afite iki afite yabaruwa yanditsemo ko ndi umusazi ibaruwa yaje kuyinyereka nyuma mu gihe cyo gutaha ariko icyo gihe ntabwo ari kuyinyereka ndamubwira nti rero ngiyewe nje kugira ngo mvuge ubutumwa hano mu Bugesera kandi ari mwe munkoresheje ibyangombwa mbyibi bya byangombwa ndi kwerekana nibyo byanditsemo ko ndi umusazi ntagira ubwenge rero umugabo yarancuritse arancuranura ntituzakugaburira umva ntuzandarira mu nzu yashatse impamvu nyinshi antambika imbere ariko nta mpamvu nimwe yigeze imfata kubera ko narindi umugambi w'Imana buri Imana yagutoranije iba yagutoranije ikunyuza hakomeye ariko ukayikorera rero se nabihuta wende byo byaza bikindi kiganiro waje kugera ku basirikare ba Habyarimana urababwira babwira iby'intambara ubabwira byose se bizaba ko nashebuje president nawe agiye gupfa bo mkimara gushikaho ngaho wa mu pastor naje kumubwira nti umbwiye ko nta materaniro mufite ariko ejo mu gitondo urabyuka wurira igare urajya ahantu yitwa Imayange byabagabije gutyo ko nibwo bwa mbere nari mpakandagiye nta midugudu yabo nari nzi urajya ahantu yitwa Imayange urabugiye ku igare uratanga yigaburo mu gitondo numara gutanga yigaburo uveyo urajya ahantu yitwa kugakamba nyuma ya saa sita nugera kugakamba ubwo ngubwo uveyo nimugoroba amasaha 12 umaze gukora umurimo w'Imana ikindi ayo materaniro abiri azabejo niyo uzakoresha wowe hano hari iteraniro ryo gusaba ububyutse abakristo bose bazaba ari hano muri amateraniro atatu mvuze ejo azaba ari hano ntabwo bishoboka ko habonekamo na rimwe byibuze nabonekamo ngo mvuge iby'Imana yantumye umugabo ngo yaramaze imyaka 5 baramubwiye ubutumwa ko iby'Imana izabishaka gukora mu gihugu hazaza kana ako kana bakagasuzugura ariko kwizaca inzira kakamushikaho rero ijwi rimwibutsa ko wa mwana ari ngewe yahise ahubuka mu ntebe agwa pfukamye akajya avuga ngo abonye Imana noneho abandi bakaza abana be baza birukanka ati Imana uyibonye he ati mbonye Imana akibuka bya bindi yabwiwe n'umugabo ngo witwa Mwamba wari waturutse muri Kongo rero ubwo nibwo aho ngaho wa musaza amaze kumva ko ndi umukozi w'Imana amaze kubona ibimenyetso bingaragaza ko ndi umukozi w'Imana abyiherewe n'Imana yampaye ifunguzo amaze kumva ifunguzo arambwira ngo genda ubugiye mu rusengero uburuhukiye mu rusengero hirya harimo ibyumba ugenda uryame uruhuke aho rero niho nagiye nkimara kwagera ndaryama nkimara kuryama wa muntu wanjye ubwo twari turi kumwe wa muntu twari turi kumwe ahita ambwira ngo ngaho fata bibiliya yawe mbona ko mfashe bibiliya ubwo nyine ndaryamye aho ngaho maze gufata bibiliya arambwira ngo ubutumwa uzavuga bwanditswe ubutumwa buvuga kuri Habyarimana bukavuga kuri iki gihugu cy'u Rwanda ubutumwa icyo gihe bwavugaga kuri Habyarimana bwavugaga kuri Habyarimana arambwiye ngo bwa mbere urasoma ijambo ryanditswe
muri Yakobo ibice bitanu ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Urongera usome ijambo ry'Imana ryanditse muri Yeremiya ibice 13 ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 27. Arambwira ngo nato ayo magambo ni amagambo menshi, ariko aya magambo muri Yeremiya avuga ku byago, ayo muri Yakobo avuga ku butunzi, ukuntu ubutunzi bugiye guta agaciro, ayo muri Yeremiya avuga ku byago bigiye kuba mu gihugu no ku mwami w'igihugu. Aba ariko ambwira, arambwira ngo aya magambo wowe ntuzirirwe uyasoma, uzajya uhagarara mu rusengero ubwire abantu basoma ayo magambo, ikindi tuzajya uyasobanura, hazajya haboneka abayasobanura. Aho nageraga hose yabaga hari umusaza ugomba gusobanura aya magambo, akabwira abantu iby'Imana ibabwiye, njyewe narayashyitsaga, namara kuyashyitsa bo bakayisobanurira, Imana ivuze gutya, Imana ivuze gutya. Arongera ambwira ijambo ryanditswe muri Mika ibice 6 ku murongo waho wa 8. Nubwo butumwa rero navuze ku bwa Habyarimana, noneho ndakomeza ndagenda guhereye kuva uwo munsi. Pasiteri ntabwo yabaye acyanga ko tujyana, ahubwo twarajyanye, dutangirana urugendo rwo gukorana rero ivugabutumwa. Tuvugaho bamuhaye ndetse naho nahata adahagarariye kuyobora, naho ndahavuga uwo musaza Apolinari, kubera ko yambonaga mw'Imana, ikindi akabona n'iby'Imana iri gukora, ko hari aho twageraga Imana ikambwira ati hano bahize imihigo ariko banze kuyihigura. Navuga ikintu kijyanye n'imihigo no guhigura, abantu bagasohoka mu rusengero bakiruka bakajya kuzana ihene, bakiruka bakajya kuzana ikintu cyose umuntu yatekereje ko yagombaga gukora atakoze, kuko Imana yabaga ivuze ngo muri kubikora mu gihe cya nyuma, bikore ejo ntuzi uko bizaba bimeze, niko njye yabaga yambwiye. Rero batangira kumbonamo gukorera Imana gukomeye, ariko uw'inkindi we ntabyo yigeze abona. Ibyo nakoraga byose byamuberaga ikibazo, kumva ngo Anatoli byagenze gutya na gutya, Imana iri kumwamamaza kubera ko hakozwe ibi ngibi, we yahitaga ajya mu kantu kubera iki mutari kumuzana ngo musubize iwabo. Nagiye gukora muri Ngenda bantorokesheje uw'inkindi ashaka kuncyura, njya gukora igashora bantorokesheje uw'inkindi ashaka kuncyura, nta kintu na kimwe kigeze kimunyura mu by'Imana. Rero niho nageze rero kuri ba basirikari ba Habyarimana, wambaza ati wababonye gute, hari harimo abakijijwe, hari harimo abasirikari bakijijwe, barabaririmbyi, baririmbaga bakaririmbira Imana bakuzura umwuka wera bagahanura. Abo rero nibo banshiriye bagenzi babo, baravuga ati uyu mwana avuye icyangugu, Imana yamuhaye ubutumwa bwacu. Imana yari yambaye ubutumwa bumeze gute? Yari yamwe ngo genda ubwire abasirikari ba Habyarimana mureke kwirirwa mu Rwanda, abo muri kwita babisha banyu niba Imana yamaze kugabira igihugu cy'u Rwanda. Habyarimana Imana yamaze kumuca ku ngoma, kuko yayiciyeho Sawuli akagumya ayoboye kandi yaramuciye kera, na Habyarimana niko ameze. Mwebwe rero nubwo bari kubashuka ngo mujye kurwana n'inkotanyi, ntimuzazitsinda, intumbi zanyu zigiye kuba nk'amase ku gasozi, nimwitambika imbere y'umugambi w'Imana, kuko Imana yamaze gukingurira imiryango inkotanyi ngo zinjire mu gihugu cy'u Rwanda, ziyobore igihugu cy'u Rwanda. Ubwo rero icyo Imana yambwiye mwebwe muri bukore, mwebwe muri aha n'abandi badahari, yambwiye ngo mbabwire inzira Imana ibaciriye niyo guhunga mukagenda, igihe cyose muzagarukira, uzagaruka wese azaza yitwa umusirikari asubizwe mu kazi niba uzaba ubishoboye, ariko ukitambika imbere y'umugambi w'Imana, dore tumbi zanyu ni nk'amase ku gasozi. Imana yabikubwiye, ariko ntabwo yari yakoretse nimba uzaba perezida we, ntabwo wari wamubonye inkotanyi, ntawe nari Imana yari yaranyeretse isetse kuzumva gutyo mu ijwi, wari utarumva abantu bazivuga hanze. Ntabwo, kuko hari umusaza wabaga iwacu twajyaga tubaza ngo bavuga nyine ngo inkotanyi ngo zateye mu Mutara, inkotanyi ngo zateye ngo mu Bweyeye, tukumva tugize ubwoba, twabaza uwo musaza we kuri mukuru inkotanyi ni iki, ngo bana banjye inkotanyi ngo ni ibisimba bifite imirizo, ngo ubwo bije ngo byakona imyaka yose ngo ntabwo twaza tubona icyo turya,
ngubwo rero ngo inkotanyi ngo ni izo nyamaswa ngo nimukifuze no kuzibona tukumva tugize ubwoba twumva ko ari inyamaswa ariko Imana ikugwishurira ko igihugu Habyarimana rwose atari icye ari ikinkotanyi Imana ikugwishurira gutyo ko igihugu atari icya Habyarimana igihugu ari ikinkotanyi babandi rero barambwiye ati natwe Imana imaze iminsi bitubwira ariko ntaho twabicisha tubivuga wowe komeza ubivuge n'abantu babyumve ikindi Imana imaze iminsi itubwira ko hagiye kuba ibyago n'amakuba muri iki gihugu twarwana tutarwana ariko ibyago n'amakuba bisaba muri iki gihugu wenda tugana ku musozo ikiganiro cyo nikirekire wenda tuzareba uburyo dukomeza byaje nyine kuba bimaze kuba abantu nyine barabibona ariko wowe mu kubivuga ntago wegeze uba wafungwa cyangwa bashaje kugufunga nko guhanura ngo president agiye gupfa igihugu rukuyobora si cyawe ntago wegeze bikuwe ngo bashaka kuba bagufunga oya ntago bigeze bashaka kumfunga ntabwo banigeze ngira bwo gutinya abantu kuko ubundi niba Imana yo mwijuru ivuze ngo kora iki ukabuzi ko ariyo ikivuze buriya nubwo bagushyira hariya bakavuga kandi hari ibyo ugikorera Imana dutanga nimero zawe kugira ngo abaza kuba bagusanuza birenze uzibahereze ariko natwe tuzakomeza impombe kwa zanyere ni igihe yabonye ko ari birebire tuzakomeza nomero zanjye umuntu yambonaho ni 07 8 23 22 0 80 iyo niyo nomero koresha ni nayo iri kuri WhatsApp. Urakoze cyane Imana ibahire n'abadukurikiye Imana ibahe umugisha cyane. Ubwo tuzakomeza ariko kuko ni birebire cyane. Birebire ibiganiro byo ni birebire ubuhamya ni burebure. Murakoze namwe yesu abahe imigisha.